imbere yenda baduhaga ni rumogi banga rumogi nari ndi mu rugo nari shigishije igikoma nuko arangije aramamagara ngo Jessica ngo namubwire nuko tujya mu nzo ngo aho bacomera nuko ndangije ndinjira uwo nyine wase ndangije ndinjira nibwo rero nasanze wose amaso yabyimbye buri gihe nago barara batarunyweye nuko aravuga ngo mabere ya nyoko hita urwiga kurunywa nuko nyine ngo bakajya baruma bankubita nibwo nagize natukuye amaso numva mu mutwe hari kuzengera nari kumwe n'abantu benshi cyane barusangira abantu batandatu harimo n'abagabo n'abagore bavanze nuko nyine bararuma ndasinda nibwo nameze nk'uri gusinda azana abagabo babiri amo umwe aransambanya narakangutse nyine sanga ndi ntabwo nari mbizi kubera rwari rwanyishe n'amaso yatukuye nyine yamaye 2000 we yaraje ahitamo 2000 amugurira n'inzoga wase aravuga ngo najye kuzana ngo ibaba ngo bacome nuko aragenda yabajya kurizana baracoma cyangwa bakakubeshyera ngo batwaye amafaranga barangize bakavuga ngo jya kuyareba uzu yishyure ejo bundi nishyuye 5 nta n'ikintu nige nta na veni nigeze intwara ni umuntu wabimaye naragiye ndi kurira kubera bari bankubise nuko umumama arabimye nuko baragenda nuko barangiza bakabazana nuko bakazaza basambanya na mu gitondo yazanye 2 nimba umwe yari umugabo wowe yasambanye n'umugabo we nuko ngewe nsambana n'utari umugabo mfite n'ibisebe n'ibintu by'ibisebe birangya iyo ndi gukaraba narwara hano mu nda nibi nuko nakubwiye ngo ni mwango ntago ari ibyo nyine kubera iyo ndongoranye hagashira nk'igihe bagiye bandongoreraho bagashyiramo ibintu nyine bya ibintu by'abahungu by'umweru n'ubu ngubu nkozemo mu bintu byaza atije nasanga byaje simbizi hano umuntu uzaharanjya atije ngenda nk'umukecuru nunamye kandi agahita ajya kugura tuno tunini nuko yeye ninde yabikuguriye nuko n'umuntu duturanye witwa Jacques yabonye ngiye gupfa kare nyine kubera ibi ngibi byo bitabikiriza uburibwe arangije nyine araturajyana arabingurira nizo uko bankaga barambita naye naragowe n'abaturage barabizi umudugudu nawe arabizi nawe twajya kumubaza yitwa Wase uwimo n'undi witwa uwimo wa Robertine ariko wasirinde ibyo nabyo n'amaso ubundi sinzi ukuntu namwishikuje ubundi mpita mwiyaka mpita nirukanka ubundi nirukanka amaraso arimo arava abaturage barahurura baraza bamufata nk'umugome ngewe nase nirukanka kwa muganga batabamfa undi mitanza ndihangana sinamurega ndabyiworera ndamwiworera amazina y'abamwita Robertine irindi rya kabiri ntago ndiyese uwimuhari Robertine nda nuko barangiza bakabazana nuko bakazaza basambanya na mu gitondo yazanye 2 nimba umwe yari umugabo wowe yasambanye n'umugabo we nuko ngewe nsambana n'utari umugabo mfite n'ibisebe n'ibintu by'ibisebe birangya iyo ndi gukaraba narwara hano mu nda nyine kubera iyo ndongoranye hagashira nk'igihe bagiye bandongoreraho bagashyiramo ibintu nyine bya ibintu by'abahungu by'umweru n'ubu ngubu nkozemo mu bintu byaza n'umuntu duturanye witwa Jacques yabonye ngiye gupfa kare nyine kubera ibi ngibi byo bitabikiriza uburibwe arangije nyine araturajyana arabingurira ubundi sinzi ukuntu namwishikuje ubundi mpita mwiyaka mpita nirukanka ubundi nirukanka amaraso arimo arava abaturage barahurura baraza bamufata nk'umugome ngewe nase nirukanka kwa muganga batabamfa undi mitanza ndihangana sinamurega ndabyiworera ndamwiworera amazina y'abamwita Robertine irindi rya kabiri ntago ndiyese uwimuhari Robertine genda turashaka gutaha wenda nimbaba n'ubuyobozi badufasha tugasubira ku ishuri nuko natiga akaba yarananyangije reba ibi bisebe ngiye gutahana
ibintu byose. Ubuyobozi burahatinya ntabwo bwahaza. Kuko ari mu gipangu cyo kwa Karori cy'indaya gusa ariko. Napo nurimo. Bambisize ahangaha nkabyiwe rero. Ngiye kintu namubwira nkamubwira ati rero Jessica uri umukobwa mugenzi wanjye ntabwo nabura kukugira inama. Niba banaguteza ubwoba uzajya ureba ukuntu wimunyamunya uhita uturumbuka wirukanka. Kuko niwiruka ntabwo yagufata ngo akugarure. Ujye byanga. Uyu nguyu mu gitondo babimukoreye ararira arambwira ati pamera ibi n'ibi. Nyine bamusambanyije nk'uko yabikubwiye. Turabisakuza bigera naho bamukubita bamukeba, bigera naho turwana, bigera naho badusohorera ibyacu. Urumva? Mbundi batudadutiriye baduha igikapu ni nk'aho ari nk'uyu kugitira. Baduha igikapu twishyiriramo imyenda yacu, ubundi ndamubwira ati rero twitahira kugira ngo tuzakomeze gutya n'ubu buzima kandi dufite ababyeyi bacu twataye bagomba kuturera tugakura bagomba no kutwigisha imico myiza tukayimenya twitahira kugira ngo twangare mu mujyi wa Kigali turi n'abakobwa tutatwifatira inzira turitahira kwe twatuzi ko tugiye kuza dore na hariya hirya iriya twazaga twicara dusinzira mpaka tugeze hano muri kaburimbo ubwo nibwo tugenda hariya tuvuga ati turareba ahantu twicara buke nibumara gucya turebe imodoka ndi dutahe tugende dusange ba mama batwakire tunabasobanurire ubundi badufata kuko banatubyaye ntabwo batwanga benshi ni nk'ijana na mu gitondo nyine nabikoze barangije bama yamaye cy'atanu yari yamubwiye ngo ndongore kabiri nyongeye kwitawaza mu bintu harangya bati ati iyo ngiye kwitawaza mu bintu harangya hano bajya bareka ngo njyame ni ukuvuga ngo tujye guhiga abagabo ku irembo nyine aho ku irembo ntago njya ntago najyaga baravugaga ngo barabinyima ngo bahize bonyine cyangwa bakakubeshyera ngo batwaye amafaranga barangize bakavuga ngo jya kuyareba uzi uyishyure ejo bundi nishyuye bitanu nta n'ikintu nige nta na veni nigeze ntwara. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana rwa Mucyo Rudi de Gonzague yatubwiye ko uhagarariye irondo witwa Karangwa ane wacumbikiye aba bana mu biro by'akagari ka Nyamugari ko mu murenge wa Gatsata ngo mu gitondo yahise ariko aba bana ngo batahe mu karere ka Kamonyi ngo ariko ngo bagende gukurikirana ngo bamenye n'aba bakobwa babakoreshaga ku kibazo cy'ihohoterwa ry'aba bana. Rero namagaye wa mu sector commander w'irondo ambwira yuko abana ngo nibyo ngo ejo barabakiriye ariko bwagenga mu gitondo abana baravuga ngo nta kindi bashaka kwitanga kandi ndayifite barayafata njyewe mbonye amakuru y'abantu bataha reka ndebe mu myirondoro yabo yuko hari abantu bigeze bandika aho bakoraga n'uwo bakoreraga n'aho bataha ko dushobora kubishinga burya habaho noza zirengera abana serivisi zirengera abana noneho tukabaha pasi yo kudukurikiranira abo bana aho baba n'uko babaye. Aba bana bashoje bavuga ko icyifuzo cyabo ari uko basubizwa aho baturuka bakanasubizwa mu ishuri nyuma y'ubuzima bushariye bahuye nabwo mu mujyi wa Kigali. Kandi ku kibazo cy'abakobwa bakoreshaga aba bana ubuyobozi bwatubwiye ko bugiye gukurikirana ubwo bazagira icyo badutangariza mu bizava muri iryo perereza tuzabigaruka mu makuru yacu ataha. Janvier Kamanzi Semigabo, BTN TV mu mujyi wa Kigali. Hano banwikishije itabi hano mu gatuza na yari yambwiye ati yari yambwiye akantu ngo nkakore ndakibagirwa maze aza yasinze araza ari kunywa itabi ahita azahita yindoma ahangaha ubu ngo hamaze gukira hari hanini cyane haramyotse nuko aravuga ngo mabere ya nyoko hita urwiga kurunywa nuko nyine bakajya baruma bankubita ubwo nagize natukuye amaso numva mu mutwe hari kuzengera yari kumwe n'abantu benshi cyane barusangira abantu batandatu harimo n'abagabo n'abagore bavanze.
nuko nyine bararuma ndasinda, nibwo nameze nk'uri gusinda, azana abagabo babiri ama umwe aransambanya. Narakangutse nyine sanga ndi ntabwo nari mbizi kubera rwari rwanyishe n'amaso yatukuye, nyine yampaye 200 we yaraje ahitamo 200 amugurira n'inzoga wase, aravuga ngo najye kuzana ngo ibaba ngo bacome, nuko aragenda yabajya kurizana baracoma cyangwa bakakubeshyera ngo batwaye amafaranga barangize bakavuga ngo jya kuyareba uzu yishyure. Ejo bundi nishyuye 5 nta n'ikintu nige nta na veni nigeze intwara, ni umuntu wabimaye. Naragiye ndi kurira kubera bari bankubise, nuko umumama arabimpa, nuko baragenda, nuko barangiza bakabazana, nuko bakazaza basambanya. Na mu gitondo yazanye 2 nimba umwe yari umugabo wowe yasambanye n'umugabo we, nuko ngiye nsambana n'utari umugabo, mfite n'ibisebe n'ibintu by'ibisebe birangya iyo ndi gukaraba, narwara hano mu nda. Nibi nuko nakubwiye ngo ni mihango ntabwo ari byo, nyine kubera iyo ndongoranye hagashira nk'igihe bagiye bandongoreraho bagashyiramo ibintu nyine bya ibintu by'abahungu by'umweru, n'ubu ngubu nkozemo mu bintu byaza ati gihe nasanga byaje simbizi hano muntu uzaharanjya, hari igihe ngenda nk'umukecuru nunamye kambwe agahita ajya kugura tuno tunini. Ni umuntu duturanye witwa Jacques, yabonye ngiye gupfa kare nyine kubera ibi ngibi byo bitabikiriza uburibwe, arangije nyine araturajyana arabingurira. Nizo uko bankaga barambita nawe naragowe n'abaturage barabizi, umudugudu nawe arabizi, nawe twajya kumubaza yitwa Wase wimo n'undi witwa Wimo wa Robertine ariko wasiri indi ibyo nabyo nzi. Ubundi sinzi ukuntu namwishikuje, ubundi mpita mwiyaka mpita nirukanka, ubundi nirukanka amaraso arimo arava, abaturage barahurura baraza bamufata nk'umugome. Njyewe nase nirukanka kwa muganga batabamfa, ubundi mpita nza ndihangana sinamurega ndabyiworera ndamwiworera. Amazina bamwita Robertine, irindi rya kabiri ntago ndiyese. Uwe muhari Robertine.